Guys, banje kubasuhuza rero nk'ibisanzwe n'ubundi nsanzwe mbagezaho video zitandukanye, hari ziba zigisha ku bintu runaka cyangwa se ukaba ari n'indirimbo. Uyu munsi rero nabateguriye video imenyereza abantu bari gutangira kwiga gitari. Abantu bari gutangira kwiga gitari bakunze guhura n'imbogamizi, imbogamizi yo kuba intoki zitabasha gufata amanota neza cyangwa se ngo zifate imirya neza, ku buryo uvuze umurya nyine wumve kuvuga, wumva kuvuga neza, bitewe n'uko nyine intoki zabo ziba zitaramenyera gufata imirya. Nabateguriye rero umwitozo w'intoki wabafasha. Nshuti unkurikiye, uyu mwitozo ni ingenzi cyane. Uramutse uwukoze ukawukora nk'icyumweru, uwukora neza witonze, ukagenda ugatangira gake gake, ukagenda uzamuka uko ugenda iminsi igenda ishira, uko ugenda umenyera, ukagenda wihuta. Ni umwitozo mwiza cyane wagufasha kubasha kugera ku rwego ufata amanota neza nyine, ku buryo amanota rwose yafata akavuga neza neza rwose, n'amabaro ukayafata akavuga neza. Hanyuma rero umwitozo niwo ntangiye nkora, tuwukora dute rero? Ureba ibi nibyo twita amakazi, utu tuzu. Iyi ni kazi ya mbere, kazi ya kabiri, kazi ya gatatu, kazi ya kane, kazi ya gatanu, kazi ya gatandatu, ugakomeza. Ushobora rero guhera nko muri kazi ya kane, ukajya ugenda ufata kuri buri murya, urutoki rufata ku murya, kuri buri murya, uhereye ku murya wa gatandatu, ubwo turahera muri kazi ya kane. Nizere ko muri kuhareba neza. Ugafata kuri uwo murya ukawuvuza, ugafata uwukurikiyeho, ugafata uwukurikiyeho, niko iyo ufashe muri kazi ikurikiye niko turekura aho wari wafashe, ukajya no ku murya ukurikiye, ubona wa gatanu, utwariye n'uwa gatandatu, ugakomeza ugenda gake gakeya, gake gakeya, gake gakeya, hanyuma ukavanaho ugafatisha urutoki rukurikiyeho, ukavanaho ugafatisha urutoki rukurikiyeho, ukajya ku murya ukurikiyeho, ukarekura ugafata umurya ukurikiyeho, ukarekura ugafata ukurikiyeho, gutyo. Utarabimenyera ushobora no kujya urebaho gutya, ukajya ubanza ukayitegereza neza gake rwose, nta mpamvu yo kwirukanka. Ukajya ubanza ukareba na hano hirya ko ariwe ugiye kuvuza, kaza kaza gutya, kaza kaza, ugenda gutya nyine. Witonze rwose nta kikwirukansa. Hanyuma uko iminsi igenda ishira nyine ugenda wongera agasipidi ku buryo nyine ugera ku rwego ubikora wihuta, nka kumwe mwabonye natangiye nkora umwitozo nihuta, ariko nyine utangira gake pe, ukongera ugasubira inyuma. Witonze rwose. Umwitozo wa mbere, hanyuma bikagera ku rwego nyine ugenda nyine wita kwa kuri nakoraga nyine gutya, ariko nyine of course ku munsi wa mbere n'uwa kabiri cyangwa se n'uwa gatatu ugenda gakeya nyine, ukora gakeya, mizike ni gake gake. Gake gakeya uko ugenda wumva umenyera, ugenda wihuta. Hanyuma uyu ni umwitozo wa mbere. Uwa kabiri ni amasikelizi. Mizike nyine yubakiye ku byo twita amasikelizi. Wenda uno munsi ndabereka sikeli ya do, uburyo bumwe muri octave imwe. Hanyuma ubutaha ku wundi mwitozo nzabereka ikurikiye. Ubu uyu mbanje kubereka, wabanza ukawukora, waba umaze kuwukora neza nyine, ugeze kuri ukora nk'uko ndi gukora, ugatangira n'uyu wa kabiri ngiye kubereka. Do, inota rya do, murabizi ko uyu murya, uyu wa gatandatu niwo twita, tuwita mi, ukurikiyeho ukitwa la, ukurikiyeho ukitwa re, ukurikiyeho ukitwa sol, ukurikiyeho ukitwa si, ari wo wa kabiri. Uwa mbere nanone ukitwa mi, ariko mi nyine yo hejuru. Hanyuma uyu murya wa ra, urumva nyine niba ari ra, iyo uje ugafata hano mu ikaze ya mbere bihita biba la dièse, hano bikaba si. Niyo mpamvu ahangaha haba ari hitwa do. Niho duhera rero, tugiye gukora amanota do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Nawo ni umwitozo wakora, ugakora mu ma scale nyine badukora. Aha ni do muri case ya gatatu, ku murya wa gatanu. Iyi ni do, tukajya kuri case ya gatanu ikaba re, tukajya kuri case ya kabiri ku murya wa kane ikaba mi, tugafata ikurikiyeho ikaba fa, hanyuma gatanu ikaba sol, hanyuma tukajya kuri kuwa gatatu la, tukajya kuwa kane si, tukagera kuri do nanone. Genda ukora gutya: do, re, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, do. Nabyo ukabikora gake gake, uko iminsi igenda iza, uko ugenda umenyera, ukagera ku rwego ukora wihuta nyine. Guys, muyikore mwitonze rero, ino myitozo izabafasha cyane kabisa. Mujye mufata amanota avuge neza nyine, kandi umwitozo niba hari icyo wagufashije, twandikire muri comment uko wawubonye, ndetse n'ikindi cyifuzo waba ufite ku bijyanye n'icyo twagufasha ku bijyanye n'isomo ryo kwiga gitari. Umwitozo nawugeneye abantu baba batangizi nyine, nubwo n'ufite aho ageze yawukora, ariko ahanini ni abantu bari gutangira bakirwana, bagifite imbogamizi yo kubasha gufata imirya no kuyivuza ikavuga. Sawa rero, murakoze. Kuri subscribe, kuri na comment na share, kugira ngo channel yacu ikomeze itere imbere, n'abandi nyine nabo bakomeze kubona inyigisho, tubashe twese gutera imbere muri muziki. Sawa, murakoze.